muhaye ikaze nanone kuri Bounce the Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye wageze w'ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uyimuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kurebera hamwe ibintu bitatu umugabo akora iyo hari undi mugore utangiye kuza mu buzima bwe, iyo hari undi mugore atangiye kwiyumvamo, iyo hari undi mugore bafitanye ibihe byiza. Ibi bintu rero badamu mwubatse mu byitondere. Hari igihe ujya kubona ukabona umugabo ahinduye imyitwarire mu kanya gatoya, kandi nyamara mugishakana wabonaga ibintu byose bigenda neza, ariko mu gihe gitoya ukabona arahindutse, arahinduye ibintu byinshi. Ahinduye uko yitwara, ahinduye uko avuga, ahinduye uko yambara, ahinduye uko abyuka, ahinduye igihe atahira, ibintu byose ukabona birimo birahindutse. Ese biba bitewe n'iki? Ibi bintu bitatu rero ubicunge, ni ibintu bikeya, ariko buriya umugabo n'umwana mwiza nta cyo na kimwe yakora ngo aguhishe. Nubwo atakubwira rwose imyitwarire ye irabigaragaza. Rero mube maso kugira ngo mubone uko mubafasha. Ikintu cya mbere, n'umugabo mwari mumeranye neza ariko mu kanya gatoya ukabona arimo arakwima, afata distance mu kanya gatoya hagati yawe nawe, ashyira intera hagati yawe nawe. Hari ibintu byinshi byatuma abasha gufata iyo ntera. Ikintu cya mbere ni uko hari undi mugore mu buzima bwe cyangwa se mo kimwe ukora ibintu bimwe buri gihe, yarabihaze, yarabirambiwe. Rero hari igihe ubuzi kurimo gukora ibintu byiza, nyamara umugabo kubimukorera nubwo ari byiza akabirambirwa. Rero ni uguhara muri maso, abagabo ntabwo bakunda ibintu bimwe, bakunda ngo uhindure kandi ntubamenyereze ibintu bimwe, kuko ikintu umenyereje umugabo aragitora, kandi noneho iyo akirambiwe nyine ahita yigaragaza. Rero iyo hari undi muntu rero ikintu kiba cyabiteye kugira ngo undi mugore aze mu buzima bwe kandi nyamara mwakundanaga mwari mufitanye ibihe byiza, ikintu cya mbere kibitera ni uko ukora ibintu byinshi cyane, umukorera ibintu byinshi cyane mu gihe gitoya, ukabimududaho rwose igihe gitoya, noneho bikageza ahantu abirambirwa. Niyo mpamvu uzabireba no mu rugo, iyo muhora murya indyo imwe nubwo yaba ari nziza gute abantu barayihaga. Niyo mpamvu rero ibi nari ukubyitondera. Ushobora kuba ari umugabo rwose wumva ushaka gutetesha, ukumva ushaka kumuvugisha buri kanya, ukamuhamagara buri kanya rwose arabirambirwa. Ushobora kujya umuha amamesaje buri kanya kumva aheza umwuka, kandi nyamara wowe ubikora nta mutima mubi ubifitiye. Ubasha gukunda gusohokana nawe kubera ko bikuryohera wowe, none ukanategura buri gihe rwose mugasohoka kenshi gashoboka, mukajya ahantu henshi hatandukanye. Mbese ibyo bintu nta mwanya afite wo guhumeka, mbese uba ushaka ko igihe cyose muba muri kumwe. Ibyo bintu rero arabirambirwa. Ni wa muntu nanone ushaka ngo igihe cyose muri mu rugo abe akuri hafi, amabanga y'urugo rwose mugakora menshi ashobotka arenze ubushobozi afite bw'umubiri we. Umutekera ibintu byinshi biryoshye icyarimwe, byinshi cyane bitandukanye, noneho kandi ukabikora kenshi gashoboka. Na narimwe mu bintu byose ukora abo nimwe ibintu bisanzwe, ahubwo wowe uhora ushaka ibintu birenze cyane. Ibintu byose rero arabihaga agashaka guhindura. Rero iyo yabihaza agashaka guhindura, ajya kubihindura ku wundi mugore cyangwa se ku wundi mukobwa. Niyo mpamvu ibintu mugomba kubyitondera. Ni ngombwa yuko ukorera umugabo ibintu byiza, ariko ukoze byinshi cyane ukakabya nanone arabirambirwa akabihaga, bigatuma ashaka guhindura. Niyo mpamvu uzajya wumva hari abagabo bavuga ngo ntabwo wahora urya inkoko rwose ubukene no guhindura ukadifi. Abagabo rero bameze gutya nyine iyo ubahe ibintu bimwe cyane kandi ukabikora byinshi cyane igihe gitoya arabihaga. Kabiri, ikindi kintu gituma umugabo agaragaza neza ko undi mugore waje mu buzima bwe, ni igihe rwose mwabanaga nta kibazo cya telefone, ariko mugahe gatoya ukabona nuno atangiye kuba possessive kuri telefone yiwe, ukabona rwose arimo arayitaho cyane bitangaje. Ni nayo mpamvu umugerageje ukamusaba iyo telefone umutunguye ngo urebe amakantu
ahita aba nerve ahita arakara ukabona arabunze imitima arahangayitse akavuga nabi noneho bikanarangira anayikwimye akakubwira ati niba udafite amayinite rekanya kugurire niba udafite connection rekanya kugurire ugasanga bigize intambara iyo murebana ibiri muri phone ubona tishimye ufate shefone mukaye murebanamo ibintu bimwe na rimwe afite ubwoba yuko ushaka kugwa ku bintu runaka rero telefone ni ikimenyetso simusiga yuko umugabo hari undi muntu afite muri telefone bafitanye ibihe byiza kandi atishimira yuko wabigaho ngo ubibone abagabo nanone rero babanyabwenge abasha kwinjira mu rwego ibintu byose yabisibye ariko nubwo yabisiba gute nago kabura ashaka kuvuga ati haba hari ibintu byasigayemo ntabisibye nabigenza nte kakantu ka telefone badamu mukitondere ye cyose uzabona umugabo afite ikibazo kuri telefone ugiye kuyifata cyangwa uyimutiye ukabona yabigize birebire menya neza ko harimo ibintu byinshi aba adashaka kubona kandi ahubwo ubwo nibwo azamuye amatsiko wifuza kumenya ibirimo ukazayihiga giye kimwe ukazayirebamo noneho rero yari umunyabwenge bwo noneho buri munsi ahindura password password uyu munsi yarafite jara yihindura gutyo gutyo kugira ngo utazibeshya unayirebamo rero nubona ahindagura password bitarabagaho menya neza yuko hari intare ibyamyemo kandi urebye nabi yo ntare yakwasamika kuruma ikakutera amajanja mu maso cyangwa se nakuruma intoki rero ntabwo abagabo bakunda abadamu bakunda gukina n'amatelefone yabo nubwo bavuga ngo ni privacy ariko akenshi ku muntu wubatse privacy muri telefone akenshi irareka niyo ari ibintu byibanga wenda afite akorana n'abandi bantu muri business runaka akenshi ubunabizi rero ni ngombwa kumwitondera ikintu kikintu cyanyuma uzasanga ari umugabo usigaye arangara akenshi umubwira ibintu ukabona aratekereza kure nago abakikwitayeho nago uvuga akureba mu maso abatekereza iki uwo muntu uri mu buzima bwe ikintu kimwe gishobora kurangaza umugabo rwose ukabona ko aragiye burundu umugore mu buzima bwe igihe cyose umugabo biramurangaza rero ibi bintu byose uko ari bitatu nubibona itonde nuwo n'umugabo arimo kukwima ari kujya kure yawe bitari bisanzwe menya neza ko ari undi mugore watangiye kuza mu buzima bwe nuwo natangiye kujya aba possessive kuri telefone yiwe adashaka kuyikoraho unabikoze bigezo umutunguye ugasanga ararakaye akubwira nabi wamusaba telefone ngo telefone ati ndakugura amayinite wamubwira ati ndashaka kukwandikira umuntu kuri WhatsApp ati ndaguha connection ugasanga ntabwo ashaka gukora kuri telefone meya neza yuko imizinga irimo itangiye kubimyibana ikindi kandi nubona aranga igihe cyose muganira aranga yatakwitayeho mu mutima mu bitekerezo bwe ararangaye nuko harimo uwundi mugore nuko byitondera ariko igihe cya mbere banza urebe yuko udafite uruhare mu kugira ngo uyu mugabo agende nongeye mbisubiremo uyu mugabo utamwitayeho umuhaye umuryango wo kugenda niyo umwitayeho ugakabya cyane ubu niwe kumuha umuryango agende kubera ko ibintu byose byiza umukorera byinshi cyane mu gihe gitoya bisa nkaho bimuheza umwuka agashaka guhindura ibindi rero mwitonde abagabo n'abana beza ariko baranaguye kuko bisaba kwiga umugabo buri munsi uko bwije n'uko bukeye rero iyo udashaka kubyiga ukumva birakurambiye ukumva nabo bintu abivamo rwose niyo mpamvu iyo uzajya kubona ukabona ni nk'umwana nyine umwana iyo wamufunze cyane nibwo agenda abagabo bakunda ngo ubahe bakunda ngo ubahe liberte n'umufunga cyane mufungisha ibyiza uramukorera mufungisha kuba ushaka ko muri kumwe buri kanya ibyo bintu bituma aba robere agira roberio muri we akagucika akagenda rero n'ukwitonda ibintu byose umugabo ubasha gukora kugira ngo ubashe kugumana n'umugabo nuko ugomba kumwigaho buri munsi akantu kose gahindutse kuri we ukabasha kumenya ngo ugatewe n'iki harimo abadamu rero hari ikigishije ubundi cyantangaje nigishije ukuntu nyine umugabo ukuntu ubasha kumufasha n'iki byose abagore barambwira ati rwose igihe ntabwo wabivamo nyine nutabivamo nyine hari biteguye kubivamo bazanabishobora bakamukukana ukanuye amaso aho ngaho rero mwitonde abadamu mutajya museka mu rugo mwumva nyine mwaragafashe nyine mwicaho ngaho mu rugo nimutekera abatware banyu hari uwambwego rwose ntiyabiba bintu yo gutekera umutware ntabwo bikuvuze ngo mutekere buri munsi kuko wanananiwe yabimenya nawe yagufasha azi guteka niba atazi no guteka wamwigisha mukajya mujyana mu gikoni mugatekana hari n'igihe byaba ngombwa yuko rwose mwanatumize n'utuntu runaka mu mukarya
ntago bivuze ngo wende iyi cyose ngo uteke ariko nanone nuyibona urimo kujya uhereza abakozi inchingano zawe namukukana ntuzarire rero muye murima murarukagura ibintu nima gukora ngo ndabeshe cyangwa ndakabya umugabo bisaba ngo umwigeho kandi abadamu bafite imbaraga zo kwiga ku mugabo akabimenya bakamushobora rero buriya niba waragize umugisha ukaba ufite umutware mwarakundanye bya nyabyo atari nka wa wundi ugushakira kukuvunira umuheto yagupagije uwo siwe mba mvuga umugabo wo mwakundanye nyabyo nagapfa guhinduka nta mpamvu ariko uwo mwabanye wari wo umukunda wamwikuruyeho cyangwa wamwihambiriyeho azajya kugora akunanize nyine na n'ikintu kize wakora ngo agishime cyangwa kimunezeze ariko wa wundi wakoraga mwakoranaga ibinakanezerwa iyo yahindutse aida nuko wowe watangiye kumuheza umwuka agashaka kwigobotora muri uwo mwuka wo kumuheza cyangwa se mo kimwe urimo urakora ibintu bimwe byiza cyane akabihanga rero mugomba kujya muhindura ngo muratekeye abagabo inkoko gusa buri munsi cyangwa amafi gusa buri munsi akeneye no kurya ibijumba bidatonoye akeneye no kurya ibishyimbo bitumiye bidakaranze akeneye no kurya idodo akeneye no kurya amashu akeneye no kurya amavoka akeneye buri kintu cyose ukagenda uhindura nyine burya ibintu byose iyo ubikoze ari bimwe uzanabirewe no mu rugo abana mu gitondo na nimugoroba bafite gahunda yo gusenga mu ngo muzabirebe ukuntu abana barambirwa amasengesho yo mudahindura ibintu mukoramo ibintu byose rero ni uguhindura ibintu bitatu n'uyibona ku mugabo nawe nkubwiye ngo utangire ugira amahane kuko burya n'amagabo ntibakunda amahane nta n'ikintu abahinduraho ahubwo iyo mugize amahane ahita bamo bikurushaho ni ugutangira mukagira ubwenge ahubwo mukimenya ukuntu muza kubagarura mu nzira ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo ubonye umugabo bino bintu bitatu utangire uvuga ubugambo utangire uvuga cyane ibintu byinshi umutukagura uko atashye umushunagure ntabwo ari cyo bivuga ahubwo ubugize umugisha kumenya ngo niba mbonye ibimenyetso ahubwo ndakora iki ngo mugarure mu nzira kandi ntagize amahane umugore ufite ubwenge nuko nkuko akora ntabwo ugira amahane ahubwo uravuga uti nkora iki kubera ko umugabo mwatangiranye mukundana buriya icyamujyanye unakibashije kukivumbura ukagikora aragaruka atandukanye na wa wundi n'ubundi mwashakanye atagukunda niyo wagira ute niyo wahonda iki niyo wakora ibyiza ute niyo wagira ute ntabwo bihinduka ahubwo iyo urebye nabi ahubwo uhava bagusohoye upfuye niyo mpamvu rero tuzajya kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu nshobora kubabwira mu byo ntavuze nyakeye muri comments niyo mushya kwica no kura like ngo subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kwara namwe kumwe na izo hotel w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.